¿Cómo no angatanze? ¿Cómo no mora batobo? ¿Cómo te sabes cómo gusta tu abuelo cosvima? ¿Cosvima? No quiero nada con tu casa con gusto con cuyo. Jenny tu abuelo Pastor Patrick. Uyongo Josephu. Uyongo Johanne ni we ni mudia con el picante sayat. Imana tu abuelo rongo tu cuyo dice mañana gusto hindu que urikin tu abuelo. Mañana wa hindu tu gusto. Kubera ko nanyweye inzoga kubera ko bigaragarira abantu ubumwe bwe nta bindi byaha mufite bitagaragara ese ubundi ko murimo kumbwiriza hano uko insengero bazifunze mwimuriki hano niho musigaye mwimukiye amanyanga ubutumwa bw'imana nubwo insengero bazifunze burakomeje tujye mu mubwiriza cyangwa turebe muri Yohana kadusome Yohana 3 murongo wa 16 haravuga ati manyanga ngo manyanga birimo no ni wende kukira manyanga haravuga ati ngo kuko Imana yakunze ke ngo byatumye tanga ke umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarembuka ahubwo ahabwa manyanga ndakubwiza ukuri ukiri iki kigisho urakizi bivuga cyanditswe cy'abana nta n'umwe utakizi icyo ngicyo ukicubizi rumva reka mbabwire ariko ubundi ninde wabatumye twe turi abakozi b'imana imana yabohereje wabihagararaho yambaye akabodi undi yambaye ishati ya karokaro undi yambaye nk'amanege ikabutura ngo ni abakozi bawe ngo babantumyeho rwose imana iratuzi urabazi na yesu mama wararoga ishari arunywa yihishe none se kuki batera imbuto z'abantu bihana none reka nkwereka wari urumva ari ibintu birebire reka nkwereka njyewe umuriro uranshiranye reka ubihamagarire we bahamagaye barakwitaba mana uwo ntawe wahamagara ngo areke kwitaba reka bihamagarire ¡Viva Magari! ¡Viva Magari! ¡Viva Magari! ¡Viva Magari!